dusome ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo turasoma igice cya kane umurongo wa mbere maze Yesu ijambo ry'Umwuka ubutayu bugaragazwa n'amazi amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya abona gusohoza umushukanyi aramwegera arababwira ati niba ari umwana w'Imana bwira aya mabuye ahinduke mu musitsi aramusubiza ati handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo yose amagambo y'Imana. Dushimiye Imana ko yagiye kuduhurira hano abantu bagucya Imana ishimwe. Imana ishimwe ko mureba hanze. Imana ishimwe. Ntabwo twagambiriye twese kuva hano kuba turi hano rero turashima Imana. Imana ishimwe. Turi kumwe nimba turimo tugenda dukurikiye ntabwo ngenda ndavuga amajambo atari menshi cyane. Ndashima Imana ko duteraniye hano kandi Imana yakoze umurimo w'umurimo wayo ubw'inyubako ubw'itorero ubw'ubuzima bwacu. Ndayishimiye Imana ishimwe. Ijambo ngiye kuganira nawe ni ijambo ryoroshye cyane. Tugana ijambo rivuga ku gitutsi watandukanya imvugo ya Satani n'imvugo y'Imana. Imana iravuga na Satani nawe akavuga. Hari igihe kubera ko utazi gutandukanya imvugo y'Imana n'iya Satani, Satani avuga ukuvuga ngo ni Imana ivuze ugakoma amashyi kandi ukavuga ngo ni Satani ivuze kubera ko utazi gutandukanya imvugo ya Satani n'imvugo y'Imana. Niba dushaka kumenya ibyo tutandukanya tubarebe. Ndavuga imvugo zitavuga gusa Satani azavuga. Niyo yavuze ya mbere yabwiye Yesu. Yaravuze ngo niba uri umwana w'Imana. Niba uri iki? Hindura aya mabuye abe ubuzima burye. Muri mvugo ya mbere Satani agira aza ashaka ko ushidikanya uwo uri we. Nyuma y'uko abantu basenga bavuga ngo ku mana niba uri Imana ukore ibyo uzakubuza ngo kandi wowe utabikora ngo tuzamenya nk'uko utari iki utari Imana. Umuntu akajya mu masengesho akamara iminsi abwira Imana ngo mara nzakore iki
ubimenye kare kuri Imana kare ukabibona ntuzabyiti kuri Imana. Iyo ni imvugo ariko umuntu ushobora kukubwira kandi bazababwira abantu benshi kubera ko ari pasiteri w'igihugu. Ubwo rero mutabwira igihugu bita pasiteri bwawe. Iyo ni imvugo yanjye ya Satani. Utanga igihumbi sicyo gihabwa n'ibyo ni pasiteri. Hari n'abandi nabo bakubwira ngo kubera ko bimenyekana ko uri umukirisitu ugomba gusengera Imana igakira kandi nidakira biragaragara ko utari iki utari umukozi w'Imana. Ubumwana w'Imana kubera ubuzima bwa bugaragara ubumwana w'Imana kubeshya
bagize komeye mabisha haleluya duwabaye uriwe kubera kutsiba wabaye uriwe kubera kuvise ijambo ry'Imana bagize bibi yavuga ko ababemere bose bagize izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana Yabaye kumwereka ubwami, amwereka ibintu byose,
Amen. Divide the kingdom of the Lord.
Imana, ijambo ryayo, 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 Imana, ijambo ryayo,